se ubundi iyo waka babahaye yari imeze ite? Reproductive system na part of vagina na part of penis. Guhondagura sunika ushobora gukubita ingoma z'abaporoso n'uruhinja rukivuka. Muganga arabanza akareba ko biya iri guhaguruka. Sarisa, abana b'iki gihe mu gikorwa bararuka ukajyana umusaza wo muri za mirongo ingahe. Kazu, wamenye ibintu byabaye ku ifurungo kwa Justin? Nibiki? Man, ifurungo ejo bundi yanikishije amateka amwe hatari. Ku ishuri cyangwa imuhira? Man, ni ku ishuri ariko sinkubeshye. Baba abanyeshuri yaba karitsiye twese twumiwe. Furungu twese tuzi. Akoze twibyo bintu nazi nibiki yakoze? Nuzi umwarimu w'umugore yabigishije imibare. Ufite ibinyashi? Yes, nondi kukubwira. Kazu, furungu yakoze amateka hahandi. Twese twumiwe pe. Byadutangaje. Kandi wabona ari kwa kundi ko yigira ndabizi, bakaba bamuhaye imibare akayivuguruza, namwe mukajyara mugashyira hejuru ngo yakoze amateka. Si ukwigira ndabizi, ni umunyaburambe mu kazi. Umunyaburambe se ku buryo yarusha imibare mwarimu? Ninde se kubw'ibyo by'imibare? None se nyine uriya mwarimu yigisha geography. Ariko se mwajye mutuza mukumva inkuru neza mugatega amatwi yanyu. Ibyo byose uri kubivuga nabwo gusobanurire. Mbwira nyine ayo mateka yakoze numva. Kazu, muri minsi furungu na meteresa abona ukuntu bakundanaga. Niyo mwigishaga kuruse? Oya nayo yamwigishaga. Bwari ubushuti busanzwe. None se ubwo bushuti bwabaye ikihe kibazo? Ndacyaguha iyo nkuru. Shatwi, aho bigeze utangiye kuntera amatsiko ndakambura. Ejo ni profe duhaye waka turayitahana. Noneho furungu ajya kwa meteresa ku mugoroba gusobanuza. Nizere ko yese yifunika. Ahubwo amufunika. Ahubwo ufunika waka yafunitse meterese. Mana yanjye karama yoberara. Ariko se iyo nkuru ko nari kuyumva neza. None se ubundi iyo waka babahaye yari imeze ite? Reproductive system na part of vagina na part of penis. Muri iryo joro ajya kubaza meterese. Ubu nibwo ngiye kuguha inkuru irambuye isobanutse igoroye iri kurekera. Shatwi dusase inzobe. Nyamuhungu yafashe inzira muri iryo joro ajya gusobanuza. Urabizi iryo somo niyo muri kuryiga riba ryabaye inyama. Hanyuma nawe akomeza gusobanuza. Uko asobanuza isomo riryoha akora ku binyashi bya meterese. Ubwo meterese nawe ubushagarira buzamuka. Ariko we agakomeza kubigira zeru yumva ari kumwe n'umwana nta kibazo. Hanyuma kumusobanura birangiye umwana bashyushye nka telefone bakoreshereza kuri charge. Nako gukora kuri bya binyashi bya meterese. Meterese ati cyo umwana arire baramuha. Umwana nawe niyaba umwana abayuriye honda. Kazu wumvishe iteramakofe wumva amakarati ariko urushye ari kuraga. Ibi nakoraga. Kazu ni amateka. Furungu ayo mateka yarayakoze? Ibyo ni ibyo uri kubwirwa. Oya twi reka njye gushaka undi munyeshuri mbaza. Genda gerayo. Sarisa, nakuboneye umwana ukunda umubiri. Mbega busagwe. Ku musi wajyaje wajyana imbwa ku magufwa arafata narekura. Guhondagura sunika ushobora gukubita ingoma z'abaporoso. Uwo ninde? Sarisa, furungu yakoze amateka ariko uko ndi kubibona siko abandi babibonye. Byagenza gute? Sarisa, ngejo bundi ku mugoroba furungu yari yongosha ajya gusura meterese. Sinzi ibyo yari yagiyemo ariko baje kwikanga hahiye. Ariko ikibazo birguhuri wiswe yuko ngo meterese yahohoteye furungu. Ariko Sarisa, urebye ko kuri tere byari byifashe ubu igikoko cye kiganje imbere. Furungu yahohoteye meterese. Akuruda kuba uzi ko nta soni ugira. Umuntu w'igikumi kuriya na karakana urabona bahuza. Nyumvira Sarisa ndagaswe. Ahubwo njyewe ndi gukeka ko abantu bakurira mu nda. Sarisa, abana b'iki gihe mu gikorwa bararuka ukajyana umusaza wo muri za mirongo ingahe. Udakuba utongera kogeza ibintu. Oya Sarisa, si ukogeza. Ibyo mvuga biri seriye hahandi naribuye mu Bugande yabuze ikifata n'ikireka. Ariko abantu baraniyahura pe. Ubu furungu yaratinyutse. Furungu number 1 uriya ni version 3 ya Baritazari. Yahaha reka nguve imana igikabi cyawe ndakizi. Mukanya bagaruka no kubya Florian. Bose se abakozi b'abahanga. Twi umva nkubaza. Uri kunshaka? Twi ibintu ndi kumva nibyo mana. Jibiki? Mane ngo furungu nawe yanditse igitabo. Sinkubeshye nabonye byinshi ariko inyimara kuyireba. Nasemarika amaboko. Abakozi bariyo bari.
ngo ndakubwiye ngo Furungu mu mikorere ye ni number 1 urushi atanga asunika. twireka ngende uzansobanura naho ugutse neza. Nawe ukeneye experience se? Ahaha. Salama mwana. Akose mani ku kigo cyanyu ejo bundi habereye ibiki? Si bomozwe isuri si bisanzwe. Nginyi Vabuda. omvaye kandi ubutaha wabona ari wowe. Ayo mahirwe sinaye kuraye mwana wa mama. Kwajya ngo uwandoze nago yigeze akaraba. Ngwiki none se mani seriye kuko byarabaye? Winyibutsa. Mandibuka ishusho nkikomba iminwa. Ku myaka ufite Hari ababonye nayihinze. Nabwo ngo ni imyaka ufite. N'uruhinja rukivuka. Muganga arabanza akareba ko biyak iri guhaguruka. Nyankaswi nararibonye. Umusaza washaje kera. Ahubwo metera Imana kubabarira kurindi shene wenda uzansharinga. Nyamuneka niba uri content creator cyangwa uteganya kuba we ukaba ujya uhora wibaza uko abandi bakora ibintu byiza mu buryo bw'umwuga ariko wowe bikaba byaranze, ndagira nkubwire yuko buri kintu kimwe cy'ingenzi: ibikoresho bikwiye. Ibi rero nibyo mu Cyanzu Kegel Store batwegereje, aho bafite buri kimwe cyose mu content creator yakenera, kuva kuri microphone zifata neza amajwi zigura guhera ku 12,000 by'amanyarwanda gusa kuzamura. Bakagira izo utumadikano wakoresha muri interview na comedy, kimwe n'izo wakoresha ukora documentaire nk'uku kwanjye. Bagufitiye amatara ya kamera y'ubwoko bunyuranye, tutibagiwe na stand za telefone, kamera, itara ryayo n'ibindi. Uzakarusho se nuko babanza kukugira inama y'ibikoresho byakugirira umumaro bashingiye ku bwoko bwa content ukora. Twiri comedy rero iyi microphone ni yanyu. Murakoze cyane. Tugiye kubahata comedy uke bwire. Nyamuneka sura website yaba ari icyanzu.com wihahira ibi byose, cyangwa se ubahamagare kuri nimero reba kuri ekran yawe babikugezeho aho waba uherereye hose mu gihugu nta kindi kiguzi kiyongereyeho. Bakorera mu mujyi wa Kigali hafi n'inyubako yo kwa Makuza. Gana Icyanzu, inzozi zawe muri content ziba impamo.